ibyo murumuna we yakoze na John. Yakoze ibigize none? Yarantunguye. Mama Rube, ni ukuri ko Imana umwana wacu mugiriye impuhwe. Yigishijwe na Najua? Wumva, na John niwe muntu wamwigishije. Ubwo se ntabyo uzi? Mbabara, nakora icyo kugira ngo wemere ko na John asigaye azi ubwenge. Ibyo bavuze birabaye, ko umubyeyi namenye n'ibigenda neza mu rugo, ntabwo nakizera neza ko ibi bintu Najua yabikora. Yego ko Mana, njyewe mbara umuhamagare. Reka noneho mbikore mbere. Noneho umutesitinge, nibimunanira ndamenya ko njyewe. Najua, Najua! Oui. Ngwino hano mubwire. Reka nze nkwereke ko Oui. Najua iki amasomo y'umwana se ko yayiga? Umwana asigaye yarabaye ikimene ubu ngubu, n'abarimu arabigisha. Najua. Na Jojo ndi ntabwo wigishije bebe? Kubatisha gusa se. Yatanye amanota angahe? Ahubwo mubwire. Reka Mubwire. mubaze akantu gatoya. Najua, genda urebe mu nzu ko ndimo uzumbwira. Ndumiwe koko, ndumiwe, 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 niko wavuze.